Muraho neza bantu bacu bakunzi ba STV Rwanda, nk'uko byagiye bigaragara muri forex trading, ubucuruzi bukorerwa kuri interineti hagamijwe kugura ifaranga cyangwa se kuyagurisha, hagiye hagaragaramo abantu bagenda babeshya abandi ko bazi gucuruza. Tugiye kuganira ku kintu gikomeye cyane, abantu babeshya ko bazi forex trading kandi atari byo, bagamije kurya amafaranga y'abanyeshuri. Nk'uko byagiye bigaragara, forex ni umwuga ukomeye kandi usaba ubumenyi, imyitozo n'igihe, ariko hari abantu bayigira nk'ubucuruzi bwo kurya amafaranga y'abandi. Tukaba tugiye kurebera hamwe ibimenyetso 10 by'umuntu ubeshya ko ari umucuruzi w'ukuri, kandi tugire n'inama abakiri kwiga forex trading cyangwa se n'abashaka kuyinjiramo, uburyo bagomba kwitwara n'ibyo bagomba kwitwararika. Njye mugiye kubana nitwa Gasigwa Emmanuel, nk'ibisanzwe ni kuri STV Rwanda, tukubwira ngo niba uri mushyashya, nuza kubona ino video ikunyuze, icyo tugusaba ni ugukanda subscribe, ugakora ku nzogera, kandi na comment yawe ni ingenzi. Nk'uko byagiye bigaragara rero, twiyemeje gushyira hanze ukuri kose kuri forex trading, mujye mumenya ibyo mugiyemo. Nk'uko byagiye bigaragara, abantu benshi bagiye baribwa amafaranga yabo, bakababeshya ko babigisha forex trading, bikarangira babananiye, umuntu akaza akayijyamo agacuruza agahomba. Bityo rero bigenda bivugwa hirya no hino yuko forex trading ari scam, ariko nyamara ntabwo ari scam, ahubwo bisaba ubumenyi bukomeye cyane, bisaba ubumenyi buhambaye. Iyo wize neza kandi ukayimenya, amafaranga barayakorera, barayarya menshi cyane. Niyo mpamvu rero ugomba guhitamo umwarimu wa nyawe, kandi byanaba byiza ukaniyigisha, nabyo birashoboka, nubwo bigora cyangwa se nubwo bitwara igihe kinini cyane, ariko nabyo birashoboka. Ariko igihe ugiye guhitamo umwarimu mwiza, ibi byose tugiye kuvuga birakureba. Niba ugiye gutangira urugendo rwa forex trading, cyangwa se niba warayinjiyemo ariko ikaba iri kukunanira, ni byiza yuko rero ugomba kumenya bino bintu 10 mbere yuko ujya guhitamo umwarimu ukwigisha. Igihe utabikurikije cyangwa se ngo ubigendereho, nta kabuza amafaranga yawe ushobora kuzayahomba, kandi uzaba uhombye n'igihe wataye, birangire batanaguhaye icyo washakaga. Reka tuze rero turebere hamwe ibintu 10, tuze turebere hamwe ibintu 10 biranga umwarimu ugamije kwirira amafaranga y'abanyeshuri. Guhitamo neza ejo hawe heza, guhitamo nabi ejo hawe habi. Ikaze kuri STV Rwanda, ukuri nyako. Nk'uko nari mbibasezeranyije rero, reka turebere hamwe ibintu 10. Ikintu cya mbere twavuga, agaragaza lifestyle yiwe, nk'amanyanga kuri za Instagram cyangwa se za WhatsApp, aho ashyiraho amafoto y'imodoka ataragura, amafaranga menshi atabonye, cyangwa akabeshya ko ari umuhanga. Ibi ni ugushaka kwerekana ubukire budafite ishingiro. Nkubwira yuko umuntu uzaza kugaragariza ibyo bintu ku mbuga nkoranyambaga ze zose, aho uzamusanga kuri social media, nyamuneka uwo muntu jya ubanza witonde, jya ubanza ushishoze, jya ubanza ushyiremo ubwenge, utekereze inshuro 7. Bizagufasha kumenya guhitamo umwarimu wa nyawe. Naho ikindi kintu cya kabiri, asaba amafaranga yo kwigisha trading utarabona umusaruro agaragaraho. Ni ukuvuga ngo umwarimu mbere ya byose mujya mubyumva kuri YouTube, za TikTok, umuntu akakwereka amafoto, akakwereka imodoka yaguze,
akakwereka inuza amaprofiti ariko ntakwereke rose, yarangiza akakubwira ngo joyininga class yanjye, ngo nimero yanjye ngiyo kuri WhatsApp, ngo akanyenyeri, ngo amazina ngo ni Rudomoro. My friend, umuntu ujye witonda cyane, ubanze ushyiraho akadomo, ubanze urebe ibyo ari kukubwira niba bihura, hanyuma then ube wajya kwiga. Ariko nyamuneka ibi byose tugiye kuvuga ugomba kubyitaho, kandi nakubeshye uzasanga ari byo, ndetse kandi hari n'abahuye nabyo. Uzi ko yahuye nabyo atwandikire muri komenti atubwire niba ibyo bintu atari byo. Ikindi kintu cya gatatu, ntabwo aba azi ibintu by'ibanze muri trading. Iyo urugero wenda dushobora kuvuga nk'urugero, iyo umubajije wenda ibyo bita nk'ama stop loss, nk'ama TP cyangwa se take profit cyangwa se pips cyangwa se SMC strategy cyangwa se ama risk reward ratio, avuga ibitandukanye cyangwa se yivanga mu bisubizo, ndetse nyine akaba yakubwira ibintu biterekeranye niba usanga nyine terminology atabizi. Ariko nta gitangaza kirimo, ibyo ashobora kuba yaba abizi ariko hari ibintu byinshi atazi. Akaba azi kuvuga strategy ariko atazi ukuntu ikora, akaba azi kuvuga ibyo by'ama risk reward ratio akaba atazi kuba yabisetinga, cyangwa se akaba anabizi ariko ugasanga nyine win rate yiwe iri hasi cyane. Muri bya bihombo byiwe rero agafata umwanzuro wo kuba yakigisha, ugasanga nawe akujyanye muri bya bihombo yirirwamo. Nyamuneka rero ni byiza yuko agomba kuba byibuze wenda kuba izo terminology anazizi. Ibyo byose hari igihe usanga nyine yinyuraguramo nabyo atazi biva niyo bijya, gusa azi ngo forex, hanyuma akagushushanya ukamuha amafaranga. Ikindi kintu cya kane kiranga umwarimu w'umuswa cyangwa se ugamije kurya amafaranga y'abanyeshuri, avuga ko yunguka vuba cyane, nko mu cyumweru kimwe akaba miliyoneri. Ibyo tujya tubibona kuri social media, aho umuntu akubwira ngo muri forex trading icyumweru kimwe ngo ushobora kuba miliyoneri, ngo mu isaha imwe, ngo mu minota 30 ngo ushobora gukorera ibihumbi, ngo ushobora gukorera miliyoni. My friend, muri forex trading birashoboka ariko gake, kandi nabwo kuri wa muntu wize neza cyane. Ariko umuntu nk'uwo kwereka ibyo bitangaza utajya ukwereka ko nta bihombo, ahubwo ahora muri profit ari miliyoneri, nyamuneka uwo muntu ntujya umugeraho, jya ushyiraho akadomo, ushyiraho point, ubanze ufate pose, utekereze neza uwo muntu ibyo ari kukubwira, kuko inshuro nyinshi uzasanga bari gusikaminga abantu agamije kwigisha, kuko abenshi forex trading irabananira bagahitamo inzira yo kwigisha. Bityo rero ibyo byabananiye, nawe nyine bakajya barya amafaranga y'abanyeshuri ariko nyamara batabishoboye. Tukiri ku kintu cya kane rero, usanga nta strategy isobanutse afite, ahubwo arakubwira ngo ni uko ukora nk'uko mbikora, wakakubwira ngo ugomba gukora nk'uko we abikora, ariko nyamara ibyo akora ntabwo bifatika, nta strategy agira ifatika. Urumva ko nyine icya mbere akubwiye yuko nyine ari miliyoneri, ushobora gukira vuba. Ikindi cya kabiri arakubwiye ngo kora we nk'uko abikora, ariko nyamara nubwo akubwira ngo kora uko abikora, nta strategy agira, apfa kutarasaga kora ibiki. Nyine yagira amahirwe akabona biguyemo, yagira amahirwe nyine akabona arungutse, ariko mbese aba ameze nk'uri kugamboringa, ameze nk'uri gukina urusimbi. Uwo nta mwarimu ufatika umurimo. Ikindi kintu cya gatanu, umuntu wese usikaminga inshuro nyinshi yikoreshereza demo account gusa, kandi ayitwereka
nk'iyo kuri live account, ni ukuvuga ngo bakoresha amademo account y'amafaranga atari aya nyayo, hanyuma akakorera screenshot akwereka yuko nyine yungutse cyane kandi akakwereka yuko ari live account kandi nyamara iyo ngiyo ari demo account nta n'igiceri cy'icumi kiwe kirimo. Ikindi kintu cya gatandatu avuga ko afite ibanga, akubwira ko afite ibanga ntashobora kubwira abandi, atabwira abandi. Iri ni ryo rya security sound rya basikama, ntabwo bigisha sisiteme isobanutse. Ni ukuvuga ngo we avuga ko afite ibanga rye ryihariye nyine adashobora kubwira abandi, nyine ntabwo bigisha sisiteme isobanutse, nyine ibintu byabo nyine biba bimeze bisa ukwabyo nyine tu. Niyo mpamvu rero ibyo bintu byose uba ugomba kubicuzinga nyine ukabanza ugatekereza neza. Ibintu 10 tugiye kukubwira, ibi bintu 10 nawe ubwawe situkubwiye ngo ugendere ku byo twavuze, ukore ubushakashatsi urazasanga ibyo tuvuga kandi ari byo. Ikindi kintu cya karindwi, aguhatira kwinjira mu itsinda ryishyurwa atakwereka ibyo uzigamo. Ibyo kandi turabizi cyane, ugasanga umuntu nko kuri TikTok yashyizeho nimero za telefoni ngo ni mujoyininge gurupe yanjye mwishyure, cyangwa se umuntu akakubwira ati nyishyura nguhe videwo, ariko ntakwereke izo videwo izo arizo, ugasanga amafaranga yawe urayariye, wamara kuyamuha akaguha ibintu bidafatika. Mbabwiza ukuri forex trading irakora, ni nzima, ariko umusikama we rwose nawe arakataje. Ni ukuvuga ngo byenda bavuga ngo ahari inyama haba hari n'imbwa. Niyo mpamvu rero ugomba kwitonda cyane, izo mbwa ntabwo zigomba kukurya igihe ushatse inyama, ariko igihe ugiye witonze izo mbwa ntizishobora kukurya rwose. Kuko hano tukiri ku cya karindwi avuga ko wishyura mbere yo kwinjira nta makuru atangwa mbere. Icyo gihe nyine ni hahandi nyine wishyura ariko nta makuru wahawe, nta makuru ufite. Umuntu akakubwira ngo nigisha forex trading, akakubwira ati akakubeshyabeshya, warangiza akakubwira ngo nigisha mu mezi 3, warangiza ukishyura kubera ko nta makuru ufite nta n'amakuru yaguhaye, ugasanga ibyo aguhaye ntibihuye n'ibyo ukeneye. Ikindi kintu cya munani, ntago ajya mu bisobanuro byimbitse ku byo avuga. Umubajije ibijyanye na physical cyangwa se psychology cyangwa se strategy, avuga amagambo rusange gusa agira discipline, shyiraho stop ntabwo avuga byinshi. Urumva ko nyine atangira kuyimubwiye ku bijyanye na psychology cyangwa se strategy, avuga amagambo rusange gusa. Ni discipline, shyiraho stop loss, ntabwo navuga byinshi kuri uno muntu, nyine arakuvangavanga muri make, nyine ibyo umubajije ntabwo ari byo gusubiza. Niyo mpamvu rero uba ugomba kubanza gucekinga neza uwo muntu. Ikindi kintu cya 9 twavugaho, ntajya yerekana ibihombo. Ibyo turabibona cyane kuri TikTok ku banyarwanda. Nanjye mperutse kubaza ndamuha ati se ntabwo ujya uhomba? Ambwiza ukuri, ambwira ati jyewe kuva natangira forex nyimazemo imyaka 3 sindahomba. Ibyo ntabwo bibaho muri forex trading, ntabwo bibaho. Iyi ni business nk'izindi zose, nta business itagira ibihombo. Ibihombo byose inyungu ijyana n'ibihombo, ntibazakubeshye. Umuntu akubwiye ko acuruje mu myaka 3 atarahomba na rimwe, ntabwo bibaho. Njye nahise rwose musiba rwose, nta nubwo mba nkeneye no kumureba, kuko ibintu yambwiye numvishe bitabaho, agamije nawe ari muri ba bandi turi kuvuga baba bishakira amafaranga.
bose batsinda gusa, baratsinda gusa nta trading n'imwe utsindwa, buri gihe kwihisha igihombo ni ikimenyetso cy'uburiganya. Mu by'ukuri niba akwereka yuko atajya ahomba cyangwa se akajya ahisha ibihombo bye, iki aba ari ikimenyetso cy'uburiganya. Nyamuneka uwo muntu ujye umwitondera nakubwira yuko atajya ahomba. Ikintu cya cumi rero twasorezaho kuri bino bintu icumi twagiye tugaragaza ni uko akoresha automatique robo cyangwa se yitwa magic robo n'izindi, hari izindi nyinshi, ubwo ni urugero wenda nk'amarobo yitwa za magic. Avuga ko hari robo idatsindwa ariko ntiyerekana performance analysis cyangwa se risk management yayo. Ibyo rero ni ibintu nyine biba bidasobanutse nyine. Niyo mpamvu nyine niba uje muri trading ni byiza yuko uba seriye ugafokasinga ubumenyi, ariko ukareba umuntu wa nyawe wo kuguha ubumenyi. Nyamuneka mwitonde cyane, forex irimo ikintu bita umusikama, irimo ikintu bita umutekamutwe. Abenshi irabananira kubera ko isaba ubumenyi, agahita akenera kuba yarya amafaranga y'abantu bandi bayikeneye. Bityo rero kubera ko muba mufite inyota yayo, wajyayo wamukubita amadolari 500, kandi n'igitangaje ntibaba baca amafaranga makeya. Uca amadolari 200, wamara kuyamuha akagutwara igihe cy'amezi nk'atatu cyangwa 6, akagusezerera nta kintu na kimwe aguhaye, ugatangira guhomba. Ejo ugatangira ati forex trading ni scam, forex trading nta kigenda, ni abajura gusa. Ariko nyamara atari uko ari scam, ahubwo ari amakuru mabi wahawe. Ni byiza yuko rero ugomba kwitonda, ugomba kubanza ukareba neza uwo ugiye kukwigisha, ukabanza ukamenya performance ziwe z'ukuri. Kandi ndizera yuko ibi bintu nubigenderaho, kandi ibi bintu mbabwiye nibyo sampurusa, nibyo rwose. Ibi bintu nubyanariza ku muntu ugasanga arabifite, ugasanga bigiye bifite aho bihuriye, ntuzazuyaze rwose, ntuzamuha amafaranga yawe, utazahomba. Icyo rero twabagiraho inama ku bashaka kwiga forex trading. Forex trading, niba wifuza kwiga forex trading mu buryo bw'ukuri, jya wibuka ibi bikurikira. Icyo twakubwira, tangira wiga ku buntu kuri YouTube no mu bitabo. Aha bizagufasha byibuza iyo utangiriye kuri YouTube udahise uhera ku muntu, ugenda nubwo utabimenya ku rwego rwo kuba wacuruza, ariko ugenda ugira experience. Hari experience ugenda utora, noneho ugenda uhura na ba bantu twavuze haruguru, na wa muntu twavuze haruguru. Iyo ubu ngubu wenda kuba ndi kubivuga ushobora kutabisobanukirwa neza, ariko kujya kuri YouTube ukabona umuntu ujya postinga, ukabona uburyo umuntu yigisha kuri YouTube, bikwereka yuko uwo muntu nyine ashobora kuba yatanga ubumenyi, ashobora kuba yatanga ikintu kizima. Ni byiza yuko rero mbere yuko ujya muri forex, banza usome ibitabo, ubanze wige kuri YouTube. Bizagufasha cyane, kuko hari igihe unamunyomoza nyine bitewe n'ibyo wamenye. Ariko iyo umutangiriyeho nk'ubu ngubu wenda ugafungura ukumva ngo forex trading irimo amafaranga, ngo ngwino wige, ugahita ujya kwiga utazi biva niyo bijya, my friend, baragusikaminga rwose, ukaririmba urwo ubonye. Hari amacano meza yizewe kandi nyine atanga ntuze rwose, atanga ubumenyi bwiza. Niba ukeneye kumenya umuntu wakwigisha hano mu Rwanda kandi akakwigisha forex trading neza, nyandikira muri comment, ndaguha link yiwe, kandi uzambwira nyuma rwose, uzambwira ko ibintu yaguhaye ari bizima.
Ikindi twavuga cyangwa se twabagiraho inama, shaka umuntu ugufasha w'umwizerwa ufite verified result nziza cyane. Reba niba uwo muntu afite wenda urugero nka my Facebook book cyangwa se trading plan ya buri munsi cyangwa se result za challenge. Challenge wenda ni iby'amaprofamu ntago nyine akwereka result za profamu, iyo yagiye abasha gupasinga amaprofamu byibuza bikwereka ko uwo muntu ari muzima afite imbaraga, yewe yabashije kuzitsinda profamu nyine. Ku batrader bo bahita babyumva, profamu ni uburyo nyine ukora ibizamini nyine bakaguha capital y'umuntu ugatangira gucuruza. Ikindi cya gatatu twakubwira, niba ugiye kuri YouTube banza wige ibijyanye na risk management cyangwa psychology na discipline. Forex si ugushaka kwihuta, ni process my friend. Mugende gake, ntukihutire gutanga amafaranga mbere yo gusobanukirwa n'icyo ari cyo kwishyura. Gusobanukirwa mbere yo kwishyura ni intambwe y'ubwenge. Nk'uko nabibabwiye, banza usobanukirwe mbere y'uko ujya kwishyura. Guys, inama ndi kubagira ntabwo ariyo, munyandikire muri komenti ababasha kunyumva. Ikindi twabagira inama ni uko wafata umwanya uhagije wo kwitonda kuri demo account mbere yo kujya kuri live. Niba udashoboye kunguka kuri demo, ntuzabishobora kuri live account. Niyo mpamvu rero mbere y'uko ujya gutangira forex trading cyangwa se utangira kwiga, mbere y'uko hari utuntu duke na duke umaze kumva, ni byiza y'uko ujya kuri demo account. Igihe demo account itari yunguka, ntabwo wemerewe gucuruza live account kuko nayo uzayihombya. Twaganiriye bihagije rero, kandi tubabwira ngo murakoze kubyumva, mugire amakenga, mugire ubushishozi, kandi mwige forex nk'umwuga w'ukuri aho kuwigira iburyo bw'abasikama. Niba ushaka kwiga forex trading, andika ndashaka kwiga muri komenti. Andika muri komenti, tuzakurangira abantu bashobora kukwigisha forex trading kandi beza kandi bigisha neza. Mbabwira yuko twebwe ntabwo twigisha forex trading, ahubwo nicyo twashakaga kubabwira, inzira mugomba kugenderamo. Wandike muri komenti ndashaka kwiga, tuzaganira byimbitse. Niba kandi icyo twakubwira cyo, ntiwibagirwe gukanda like, share, subscribe yo ni ingenzi kuri Yes TV Rwanda. Turabakunda cyane cyane kandi tubifuriza gutera imbere no kwirinda abasikama. Interineti izo scam nyinshi, nyamuneka mwitonde, kandi ndizera ko twaganiriye bihagije. Uwasojeje ino video cyangwa se uwagejeje ku musozo, ndizera neza ko atazahura n'iyi mitego, ndizera neza ko atazahura n'ibibazo. Wige forex trading wishyizeho umutima, kandi uyige neza, kandi ushyiremo ubwenge. Niba udashoboye no kubona umwarimu, no kuri YouTube wayiga ukayimenya, nubwo byagutwara igihe ariko bishobora kugufasha cyane. Nyamuneka rero mbabwira ngo mugire ibihe byiza, Imana ibarinde, kandi mugire ejo heza kandi hazima. I love you so much. Hari muri video y'ubutaha.